Hala hala twagarutse na wundi turi kumwe ni Liriji uramubona hano cyangwa se Lionel. Eh tugarutse twinjira muri reality time ariko nizere ko karimbo mumaze kukabona akarimbo kitwa ni urukundo na karimbo ushaka gutura umukunzi wawe na karimbo ushaka kumva mu rugo na karimbo ushaka kumva mu modoka ko na karimbo kari mu njana ko buri asibo rugiye kwinjira muri kizomba Liriji kandi gutse kaka. Eh ni kizombi vanze na zina styles aba major neza za new school abantu bafite ari music ara bita babyo. Nayo ni junior yikoze? Eh cyamba. Mitos. Eh akarimbo junior mati system. Junior ari kamera akora kazi na too much niba yikoze. Ah ni too much gusa se. Ejo ndi twasoye imizigo myinshi cyane. Marina butura. Marina ubumeze gutye. Muramufite? Yes. Ariko Marina na gasuje. Ariko Marina nawe. Ariko Marina nawe Marina. Eh. Sawa, reka twinjye muri red same yacu. Ibifite umuntu tumwe ni yego cyangwa oya. Hari ngombwa ukongeraho ubusobanuro. Twagiye Liriji? Yes. Tayari? Eh, neza. Neza. Liriji iyo abyutse mu gitondo ikintu cya mbere abanza gukora mbere y'ibintu byose ni kihe? Ni uko borosa. Liriji kano kanya turi kumwe yambaye amafaranga angahe ugereranyije n'imyenda yambaye? Ntabwo nayabaza ariko nyafite umufuka. Ugereranyije noneho? 240 hagati ya desa karande na desa senkante. Kubera ko aho nahindira nindi gukonsoma. Yes. Liriji ni irihe jambo yabwira umukobwa yakoresheje muri video ya ni wowe rukundo? Nambwira ko ari umuniga wanjye urenze. Abantu babona nyine kuri ya mfataniye cyari ko tuba turi mu kazi. Arimo hano tumaze gukorana nishimiye cyane. She's perfect. Liriji hari tatuwaje afite ku mubiri we? Mu mugongo. Iyo tatuwaje niyo mu wowe ukundi cyangwa se ni iki kiri mu mugongo wa Liriji? Ni igisiga. Ni ukubera icyo gisiga kiri mu mugongo wa Liriji? Ndi muri Eliminati. Eliminati Liriji ayifata gute? Arayemera. Aranayikunda cyane kubera ko si reality time se? Reality time. Eliminati mariye iki Liriji kano? Eliminati munyarwanda akazi utayizi ukurikiye Goodrich TV igihe cyawe kizaza cyo kuyimenya ariko for this time nayimvuze nasobanuraga ibyo turi muri reality time washaka kumva. Liriji Eliminati yabimumariye cyangwa yimenya? Ok, Eliminati nari biryaya ni nka collaboration nkuko nabwo twakorabora kugira ngo tugire ibyo duteze imbere. Ubu kano kanya tuvugana na Liriji nk'umugabo umaze kwiteza imbere ufite studio ye ufite aba producer akoresha umutungo uhagaze gute ku bijyanye n'ikigereranyo? Mfite amafaranga menshi cyane azi ko nzanamara ariko ndashimira Imana yayampaye. Kano kanya tuvugana na Liriji arimo aragenda mu modoka y'ubuhe bwoko. Abantu bazi Nyamerika zitwa Kamaro barazizi ni za sirika ariko sirika y'Inyamerika. Yes, ibiri hasi cyane niyo mpamvu imihanda yo mu Rwanda ingora ariko naribi niyo ngiyo. Liriji ni iki yavuga ku muhanzi witwa Young Grace w'umuraperikazi wo mu Rwanda? Nanjye nkubaze se kubera icyo mbaje Young Grace. Anyway, she's good, she's nice, yeah, she's closer with me. Uri abashuti cyane? Yes. Ngira ijambo bwira Young Grace kano kanya. Kurikira Goodrich TV reba indirimbo yanjye yitwa Ni Wowe Rukundo. Igushimishe ariko nk'inshuti yanjye. Liriji, amagambo abiri cyangwa se atatu noneho ku banyarwanda batwike kano kanya, ku bafans bawe, abantu bakunda izina Liriji, bakunda indirimbo ze, bakunda ibikorwa bye. Yes, ke nabwira nuko mbakunda cyane kandi nkaba nshimira Goodrich TV muduha umwanya wo gupromoting ibintu byacu. Mukomerezaho natwe ntago tuzagira tubicisha irungu n'abafana b'umuziki nyarwanda muri rusange. Ndabakunda cyane, nza kuba nabakunda, ntabwo mba nashinze studio kugira ngo mukomeze kumva imiziki myiza. Ikindi kandi abanjye noneho nka Liriji munzi kuva 2007 Intwari Award turi Butare, uyu munsi ndacyahatana, niyo mpamvu indirimbo mugiye kuyibona inshuro nyinshi cyane zishoboka, cyane cyane kuri Goodrich TV. Hanyuma ibindi turebe imbere, bijeje ko nta rungu nzabicisha. Suhuza abantu batatu nanyuze ubature n'akaririmbo kamwe wumva wifuza cyangwa akaririmbo urimo kugenda ukunda cyane, most played in your phone ahantu hose hatandukanye. Suhuza abafana banjye muri rusange, nasuhuza team yanjye muri United Solutions ndetse n'abafana ba studio yanjye Around Music mwese, Imana ibahe umugisha. Indirimbo Ni Wowe Rukundo ibashimisha. Ni Wowe Rukundo. Reka kubanga bw'ibyuma batuzamo indirimbo Ni Wowe Rukundo n'ubundi ya Liriji mwari maze kuyireba, ariko reka tuyisubizemo kuko niyo mahitamo ye, ayihisemo kandi ishimisha abantu bose. Ubwo ngubwo na Young Grace arimo
nkuko yimutuye bwa mbere nayo iraza kuba imushimisha. Dongo ewe, this is Guru TV. My name is Yago kama kawaida. Be back after Neurukun. It's a brand new video of today. Watch this. Na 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 Lil G Round music Julia my sister Love song Ni waheshu mwaira nguheshu mwati Chinchi ngora kugawa na kitabuna Ni cyokewe nacyo nakora tutari kumwe kuko ari wowe umimbaraga udahari nacyo nakora kuko rwose umbera imfura my baby sinkibasha kwishira you got me baby ni wowe rukundo azigira rikura ni wowe rukundo Ni wowe rukundo Nazikirari kuraho Ni wowe rukundo Ubuzima kanje butabaho Yaba nijoro Cyangwa ku manywa Ntacyo kurya nyifata Cyangwa cyo kunywa ngo kimanuke Shusho yawe hari mwara mwote chereso Kukur gosu mberi mfura My baby Sinyi basha kuishira You call me baby Come on girl Ni wawe rukundo Razi jirari kuraho Ni wawe rukundo Uzima kanje butavaho Ni wawe rukundo Razi jirari kuraho Ni wawe rukundo Uzima kanje butavaho Ni wawe rukundo Razi jirari kuraho Ni wawe rukundo Uzima kanje butavaho Ni wawe rukundo Razi jirari kuraho Ni wowe rukundo Nazigirari kuraho Ni wowe rukundo Uzima kanje butabaho Ni wowe rukundo